Murakoze bene data, n'ubundi turagarutse, tumvishe twishimiye n'ubundi kugaruka kubana namwe muri aka kanya n'ubundi ko kumva ijambo ry'Imana. Imana ibahereza umugisha. Ni njye wa mubyeyi n'ubundi ukunda Imana, ukunda n'abantu bayo. Imana ishimwe. Ndagarutse ngo twongere tuvugane kuri iri jambo ry'Imana n'ubundi yashize ku mutima wanjye, kugira ngo turisangire, nanjye rimfashe, ribohore ubugingo bwanjye, nawe ribohore ubugingo bwawe, twese riduhereze ibyiringiro kuko turi mu minsi igoye. Rero tugiye gusoma iri jambo ryo muri Yobu, ni Yobu, ni igitabo cya Yobu, ibice byaho 14, ku murongo waho wa 7. Haravuga ngo: "Erega hariho ibyiringiro yuko igiti iyo gitemwe cyongera kigashibuka, ngo kandi kikajya kigira amashami y'ibitontome, ngo nubwo umuzi wacyo usazira mu butaka, ngo n'igishitsi cyacyo kikahera mu mukungugu, ngo iyo cyumvise amazi, ngo cyongera gushibuka, ngo kigatoha nk'igiti kikiri gito, ariko umuntu we arapfa." Imana yacu ishimwe, Imana ishimwe, kandi Imana ihabwa icyubahiro kubwira ijambo ryo muri Yobu, bice byaho 14, ku murongo waho wa 7. Haravuga ngo: "Erega hariho ibyiringiro, iyo hariho ibyiringiro iyo igiti gitemwe, ngo cyongera kigashibuka, ngo kandi kikajya kigira amashami y'ibitontome." Imana iravugana nawe ku bw'aya masaha, muri aka kanya, ngo haracyariho ibyiringiro. Niko ijambo ry'Imana riri kukubwira. Haracyariho ibyiringiro y'igiti cyatemwa, ngo cyakongera kigashibuka. Haracyariho ibyiringiro, mwene data. Bishoboka yuko wataye ibyiringiro muri iyi minsi. Bishoboka kuba ufite ikibazo cy'ubukene, birashoboka kuba ufite ikibazo cy'uburwayi, birashoboka yuko imiryango yakuvuyeho, birashoboka yuko muri iyi minsi ibyo uri gukora bitari kugenda, birashoboka ko muri iyi minsi ubuzima bwawe buri kwanga, birashoboka kuri iyi minsi waba urwaye uri ku gitanda cy'uburwayi, birashoboka kuri iyi minsi uri gucuruza ugahomba, birashoboka kuri uyu munsi wa none, muri iyi minsi, yuko uri guhinga ntiweze, birashoboka ko kuri uyu munsi wa none waba uri kuvuga ngo Imana yarakuretse. Ariko ijambo ry'Imana riravuze ngo haracyari ibyiringiro, ngo iyo igiti cyatemwa, cyakongera kigashibuka. Yewe, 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 haracyari ibyiringiro, wakongera ukabaho. Witekereza kwiyahura, haracyari ibyiringiro, wakongera ukaba muzima, wakongera ukabyuka, wakongera ukarya, wakongera ukambara. Nubwo ubona wambaye ubusa, ejo uzaba wambaye. Nubwo ubona uri kuburara, ejo uzaba uri kurya. Nubwo ubona uri mu bupangayi, ejo Imana izakuvana mu bupangayi. Haracyari ibyiringiro. Igiti cyatemwa, mwene data, cyakongera kigashibuka. Imana yacu ishimwe. Nabonye Imana, mbona Imana itanga, igatanga umunani ahandi wumva nta munani wabona, ariko Imana igitanga umunani. Nabonye Imana ingiriye neza, yarantabaye, yamvanye mu bupangayi. Birashoboka nawe ko muri iyi minsi ya none waba uri mu bupangayi, bari kukwirukana, wabuze ubwishu, ariko Imana irahari. Haracyari ibyiringiro, y'igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka. Yewe, uri mu burwayi, haracyari ibyiringiro. Warwaye kanseri y'inkondo y'umura, haracyari ibyiringiro yuko Imana yagukiza. Warwaye umutwe udakira, haracyari ibyiringiro yuko Imana yagukiza. Warwaye umugongo uba paralysé, haracyari ibyiringiro, Imana yaguhagurutsa. Haleluya! Haracyari ibyiringiro. Weho wabuze uko ubigenza, bagiye kugutereza cyamunara, ariko haracyari ibyiringiro, Imana yatanga ubwishu ntibagutereze cyamunara. Haracyari ibyiringiro. Weho ufunzwe, umaze igihe kirekire uri mu nzu y'imbohe, haracyari ibyiringiro yuko Imana yakongera ikakuvana mu nzu y'imbohe. Haracyari. Haracyari ibyiringiro, niko Yobu yavuze ngo haracyari ibyiringiro, ngo iyo igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka. Wa murwayi we uri muri Tanzaniya, birashoboka ko urwaye imyaka irenze 10, ariko hari Imana, haracyari ibyiringiro yagukiza, haracyari ibyiringiro yuko Imana yagukiza indwara. Wowe uri hariya Seshika, haracyari ibyiringiro. Wowe uri hariya wa Fayisari, haracyari ibyiringiro yuko Imana yagukiza. Wowe uri hariya Mana, hariya mu Ruhengeri, haracyari ibyiringiro yuko Imana yagukiza indwara umaranye igihe kirekire urwaye. Humura rero, Imana irahari, yiteguye kukugirira neza. Humura, ntiutinye. Burya nanjye nari nsuzuguritse, nari umuntu usuzuguritse cyane, udafite aderese, ariko uyu munsi wa none Imana yampaye abaterankunga. Nawe Imana igiye kukugira neza, hari abaterankunga ugiye kuzabona mu gihe kiri imbere baza kwishingira, nawe uzabaho neza, uzambara. Haleluya! Imana izagutabara, Imana izakugirira neza, izabohora ubugingo bwawe, kandi Imana iza kugirira neza. Humura rero, kugera kure ntabwo ariko gupfa, kandi humura, Imana yiteguye kugukorera ubukwe bwiza. Haracyari ibyiringiro Imana yakongera ikakwambika, haracyari ibyiringiro yuko Imana yaguha ikibanza, haracyari ibyiringiro yuko Imana yagukiza ayo madeni ufite, haracyari ibyiringiro yuko Imana yakumva gusenga kwawe ikakubohora uyu munsi, ukongera ukambara, ukongera ukabona amafaranga, kubera ko amafaranga ntabwo ukiyabona nk'uko wayabonaga mbere. Ubu ngubu inyatsi yaraguteye, ariko Imana irahari, haracyari ibyiringiro yakongera ikaguha amafaranga, ukongera ukabaho neza. Humura mwene data, humura nshuti, humura nshuti y'umusaraba, nshuti ya Yesu. Komeza wegere Imana, ukomeze uyubahe, ukomeze uyumvire. Haracyari ibyiringiro Imana yagutabara ikakugirira neza. Nanjye nari mbayeho nabi, ariko aho bigeze Imana yoroheje umusonga, hari icyo yakoze, yampaye abaterankunga. Nawe uyu munsi wa none ugire ibyiringiro, ugire kwizera, nawe izaguha abaterankunga, izahindura amateka y'ubuzima bwawe. Ariko icyo Imana igushakaho ni uko wahinduka ukava mu ngeso mbi, Imana nayo iteguye kukugirira neza. Imana yacu ishimwe. Komera wihangane, wowe urwaye rero, komera wihangane, haracyari ibyiringiro. Imana yo kugukiza irahari, izagukiza ubwo burwayi ufite umaranye igihe, Imana izabugukiza. Komera ushikame, ugume ku musaraba. Imana yiteguye kugira neza kandi yiteguye kugutabara ndetse no kukurengera. Komera, komera mwene data, nanjye nari meze nkawe, nanjye nari meze nkawe, ariko uyu munsi wa none hari icyo Imana yakoze, nanjye sinkibunze akarago, ndi mu nzu yanjye. Nawe humura, mu gihe kizaza Imana izayiguha. Ntabwo ari ibitangaza, ntabwo ari ibitangaza ndi kuvuga, ntabwo ari bya bindi babandi bavuga, oh haleluya, bitavuye ku Mana, ahubwo ndi kuvuga ibyo Uwiteka ari kumbwira. Humura mwene data, haracyari ibyiringiro y'igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka. Imana yiteguye kukugirira neza, izagukorera ubukwe bwiza. Wifate neza, wiyubahe, Imana izabikora. Haracyari ibyiringiro y'igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka. Humura, komera, ugira imbaraga kandi ugira ibyiringiro no kwizera. Imana iraje ikurengera, igutabare, ikuvane kuri icyo gisasiro cy'uburwayi. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro kubwira ijambo rigeze ku mutima wawe. Mana Data, turagushimye, turakunezerewe, tugushimiye kugira neza kwawe, imbabazi zawe Mana n'urukundo rwawe, reka bigere ku bwoko bwawe mu izina rya Yesu. Abarwayi ubakize, abafite ibibazo ubasubize mu izina rya Yesu. Abarwaye kansere, Mana kiza kansere mu izina rya Yesu. Abarwaye imyijima, imyijima idakira ikize. Abarwaye ibifu, Mana bikize. Abarwaye diyabete, Mana bagereho. Abarwaye imivuduko, Mana bagereho mu izina rya Yesu. Mana Data wera, haracyari ibyiringiro y'igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka. Rengera abantu bawe, ubwoko bwawe Mana, ubuvane ku bisasiro by'uburwayi mu izina rya Yesu Kirisito, amen.